tugiye kubasuza nshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye hose ku isi, ndabifuriza amahoro, imigisha, guhirwa ndetse no guhaha mu karonka. Nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda aho mbagenda mbageza amakuru abagiye atandukanye, ibiganiro bitandukanye, tugenda twiganirira cyane cyane muri show busy ya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tudatinze duhite twigira kuri Miss Rwanda yasojwe tariki 19 zishyira tariki 20 2022, aho byarangiye ababuranaga bose benshi bigizaga nkana ari kumwe, ariwe witwa Jote Divine Muheto niwe wegukanye ikamba rya Miss Rwanda 2022. Tugiye kugaruka rero kuri aba bakobwa banaganiriye n'itangazamakuru, ngira ngo nk'uko mubizi iyo umukobwa atowe akaba Miss Rwanda akaba igisonga cyangwa akagira ikamba yegukana cyangwa akagira hagera, aba yamaze ku mustari atangira kugenda atembera mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda, agenda avuga ibijyanye n'umushinga we, abenshi bagenda bapresentinga imishinga yabo bitewe n'uburyo ibiteye kugira ngo barebe ko ubutumwa bashaka gutanga bwagera ku Banyarwanda benshi. Gusa itangazamakuru ngira ngo murarizi baba bagenda babaza no ku bindi bibazo biba bigiye bitandukanye byerekeye ku buzima bwabo ndetse n'ibindi bintu byinshi byinshi bigiye bitandukanye muri make bamaze kuba abastar. Tugiye kugaruka rero kuri Miss Rwanda 2022 akaba ari Jute Divine Muheto. Tugaruke ku gisonga cya mbere akaba ari Keza Mauritia ndetse na Kayumba Darina wegukanye ikamba ry'igisonga cya kabiri muri Miss Rwanda 2022. Abo nibo tugiye kugaruka ho gatanu kuri gatanu turebe ese mu by'ukuri abakobwa bimeze bite, baje kuganira n'itangazamakuru. Gusa icyo tugiye kuganiraho ni ibice biri ku mubiri wabo bo bavuga ko bikurura abantu nyine kurusha ibindi, ubwo aho bavuga ngira ngo murabyumva, harimo abagabo ndetse n'abandi bantu nyine bareba ubwiza bwabo ukavuga turiya mwana ateye neza, uriya mwana aseka neza, uriya mwana areba neza, uriya mwana agenda neza, ibintu byinshi. Rero tugiye kugaruka ku bice by'umubiri wabo bikurura abantu, batangaje itangazamakuru nyuma yuko baganiriye n'igitangazamakuru kizwi cyane mu mikino hano mu Rwanda cyitwa BNBFM mwezi, akaba ari igitangazamakuru kimaze kumenyekana gusa kitamaze igihe kinini. Tudatize rero reka tugiye ku nkuru ivuga kuri abakobwa ku byo batangaje cyane cyane kuri ibi bice biri ku mubiri wabo, ubundi dukomeze tunaganira kuri aba bari b'abakobwa bahize abandi mu bwiza, ubumenyi ndetse n'umuco bakegukana Miss Rwanda ndetse n'amakamba. Ni ukuvuga ngo ari amakamba bahiganirwaga nyine n'abandi bakobwa bagera kuri 19 bageze kuri finali, ubwo dukuyemo 400 batangiye biyandikishije, 70 bakava mu ntara bakajya guhangana bose ku rwego rw'igihugu, hakavamo 20 bagiye bootcampu, muri 20 umwe akaza kuvamo, 19 rero bo bakagira finali. Reka tubagarukeho nyine abakobwa batatu bahize abandi muri ibyo byose, ubwiza, ubumenyi ndetse n'umuco. Reka tubagarukeho turebe ibyo batangarije itangazamakuru. Reka duhere kuri Jute Divine Muheto umaranye ikamba rya Miss Rwanda iminsi 12, dore ko mu ijoro ryo kuwa 19/2022 rishyira kuwa 20 ya ngo murabizi neza ko saa 7 rwose zari zigeze neza, nibwo twabonye wegukanye ikamba rya Miss Rwanda 2022 tumenya ko ari Jute Divine Muheto. Nibwo rero yegukanye ikamba hegetse bagenzi be 18, dore ko kuri finali hagezeho 19 bari bamaranye ibyumweru bitatu mu mwiherero. Uyu mukobwa wegukanye ikamba rya Miss Popularity, ngira ngo murabizi ko ni ikamba rya Miss Popularity yari yegukanye yagaragiwe na Keza Mauritia wabaye igisonga cye cya mbere, na Kayumba Darina wabaye igisonga cya kabiri. Abakobwa b'uburanga butangaje bahishuye ibice ku mubiri wabo byahogoje benshi kandi bihurizwaho n'abantu benshi. Kuri uyu wa gatatu tariki 30/2022 ubwo bari mu kiganiro riwaya cya BNBFM umwezi, nibwo rero bagarutse kuri ibi bice byahogoje benshi ku mubiri wabo, ku buryo umuntu atatinya kuvuga ko biri mu bibasiga igikundiro muri sosiyete nyarwanda. Muri iki kiganiro umunyamakuru yabajije ibice ku mubiri wabo abantu bahuriza aho bakababwira ko bakunda maze batazuyaje bagaragaza ibyo bice byahogoje benshi.
duhereye kuri misi Muheto wabimburiye abandi yagize ati abenshi hari ikintu kijya kibatungura ibara ry'amaso yanjye yashimangiye ko igice kuri we cyahogoje benshi ari amaso akiraha umunyamakuru nawe yavuze ko abona amaso ye ameze ukuntu maze bitizwe murindi na Miss Keza wahise agira ati ukuntu gutandukanye bose baturikiye icyarimwe baraseka ngira ngo muri kumva ko uwitwa Juti Divine Muheto yavuze ko amaso ye ibara ry'amaso y'uburyo bimeze kabisa ngo nibyo bikurura abantu reka dukomeze kuri Miss Keza niba akurikiyeho nawe atazi yaje ahishura igice cyahogoje benshi yagize ati njyewe abantu benshi bambwira ko bakunda inseko yanjye nicyo kintu abantu benshi bakunda guhurizaho kuba benshi bamukunda inseko ye rero birashoboka ko bakunda iminwa ye cyangwa amenyo ye kuko aribyo bituma inseko y'umuntu irangaza benshi cyangwa ishinyagira ngo murabizi mu Rwanda nabyo nta gushidikanya biba bishobora gutuma umuntu avuga ati uyu mwana aseka neza twihuse cyane reka duhite tujya kuri Miss Kayumba Darina Kayumba Darina wabaye igisonga cya kabiri nawe yasoje agaragaza igice ku mubiri we kundwa n'abantu benshi yagize ati n'amaso iyo umurebye ubona afite amaso manini kandi y'urwererane y'umweru yayandi uvuga ati aya maso ni igitare koko uyu mukobwa rero nawe yagaragaje ko amaso ye ariyo abantu benshi bavuga ko afite amaso meza na warabizi neza abyiyumvamo kandi arabigendera bose rero uko ari batatu bemeye ko ibi bice ari uburanga bahawe na Rugira Rurema cyangwa Imana baboneraho gutangaza ko bose bemera Imana isumba byose kandi bashikamye mu kwemera ngira ngo murabyumvira neza rero ko abakobwa banaganiye neza buriya ibi bintu nk'ibi bikenewe ese wowe abakobwa na ikintu kiza bafite ku mubiri wabo ari ikihe twiganirire dutanga ibitekerezo hasi muri conversation da bureau hagenewe gutanga ibitekerezo wite dukomeza twibandire gatanu kuri gatanu bankunda ko tuganira banshaka ko abantu batanga ibitekerezo ubundi ibintu bikagenda neza tukajya twiganirira gake gake amakuru genda nyabagezaho gake gake wowe kanda like subscribe na share ubundi amakuru yose ajye kugeraho gatanu kuri gatanu ndabakunda cyane bro sapo muramagashira.